Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda n'abigishwa be, atabigisha amategeko n'abafarizayi bicaye ku ntebe ya Musa. Nuko rero nimukore kandi mukurikize icyo bababwira cyose, ariko ntimukigane imigenzereze yabo, kuko bavuga kandi ntibakore. Bahambira imitwaro iremereye bakayikorera abantu, ariko bo bakanga kuyikozaho urutoki. Muri byose bakorera kugira ngo abantu bababone. Nicyo gituma barushanwa gutwara ku kuboko no ku gahanga udupapuro twanditseho amategeko, n'inshunda z'imyambaro yabo bakazigira ndende. Bakunda ibyicaro bya mbere aho batumiwe, n'intebe za mbere mu masengero. Bagakunda kuramukirizwa ku karubanda no kumva abantu babita mwigisha. Mwebweho nimugatume babita mwigisha, kuko umwigisha wanyu ari umwe gusa, mwese mukaba abavandimwe. Ku isi nimukagire uwo mwita umubyeyi wanyu, kuko mufite umubyeyi umwe gusa, Imana Data uri mu ijuru. Ntimukemere ko babita abayobozi, kuko mufite umuyobozi umwe gusa, ari we Kristo. Umukuru muri mwe azaba umugaragu wanyu, kuko uzikuza wese azacishwa bugufi, naho uzicisha bugufi azakuzwa. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Mbaga y'Imana, mu kuzirikana liturujiya ntagatifu ya none, kimwe n'aya masomo matagatifu, mucyo duse n'abazirikana akantu koroheje gusa gato. Yesu yaratwizeye bikabije, yaratwizeye cyane, kandi aza amafuti yacu. Imana yizeye muntu ku buryo bukabije, ku buryo bukomeye, kandi iza amafuti ye, kugeza isa naho ibwira buri wese, ibwira abana bayo iti: maze uriya muntu, maze uwo mubyeyi, maze uwo mukateshisti, maze uwo mupadiri, uwo mubikira, uwo mupapa, uwo mwepiskopi, uwo muririmbyi n'umugabuzi w'ingoboka, cyangwa umukuru w'umuryango remezo, ibyo babwira nibyo, nimubikore. Ariko urugero rwe nimurukurikize, dore uko ateye. Mu by'ukuri Nyagasani aratwizera, Nyagasani aratwizeye cyane, ndetse mu kuzirikana aya masomo matagatifu yose hari ibyo bita gusinyira umuntu sheki itagira amazina, itagira n'umubare w'amafaranga agomba kubikuza. Chèque en blanc, blank chèque. Kuko biba bivuze ngo azajya kubikuza amafaranga ashaka, umubare azashyiraho n'izina ashaka, yayiha uwo ashaka uwo ari we wese iyo sheke. Imana rero ni nk'aho yadusinyiye sheke iteye ityo ngo tujye muri banki, kuko itwizeye. Ibyo ni byo bikorera umuntu wizeye cyane, kuko ashobora kugenda akagucucura, si byo se?
sibyora numuntu wizeye cyane imana rero ni nkaho yatugenjereje ityo idusinyira sheki izi neza ko dushobora gushyiraho umubare uvuga ngo iratwizeye cyane ibyo baba bivuga mu zindi ndimi ariko cyane cyane twebwe nk'abakristo nk'abanyarwanda twakongera kuzirikana icyo kizere nyagasana tugirira ati bari abana naguhaye urura rubyaro rwawe bari abantu bakugana we muganga we mupadiri natangiye mvuga ibyiciro bitandukanye umva ubundi nkurikije uko nkubona cyangwa uko uteye ntago nagomba kuba gushinga ariko rero wowe ndagusaba ngo urangamire nyagasani urangamire imana yawe urangamire kristo nabo nkabasaba kugira ngo barangamire kristo hato mutigera na rimwe mukurikira umuntu muri kiliziya muramenye ntimukegera mukurikira umuntu muri kiliziya kuko nguwo arindagira warangiza nawe ukarindagirana nawe dukurikiye kristo umuyobozi wacu umwe rukumbi kandi utubwira ngo muri kiliziya yanjye ukuri kurahari iyo ntebe ya Musa irahari kandi ngira bo nyicazaho yaba ababyeyi bawe yaba abo basaseridoti ndetse n'indi myanya yose dushobora kugira muri kiliziya uko kuri kurahari mukurikize rero nyirako mukurikize imana yanyu mukurikize soko y'uko kuri ingero na mbiri cyangwa se nziza ntizibatwara umwanya munini ahubwo murebe urugero rukomeye rugero rukuru rwa nyagasani Yesu Kristo ndetse kubw'iyo mpamvu ayo mategeko y'Imana ayo mategeko ya Musa ni amategeko azahoraho ni amategeko universel ni ukuvuga ngo kutica umuntu ntuzice kubaha ababyeyi n'ibintu bizahoraho ari ukuri ibyo rero ntago byagombye kubyutsa impaka z'ubusa muri kiliziya cyangwa mu banyarwanda ahubwo mukwiye kwibuka ko mudakurikiye umuntu mukurikiye imana yanyu akaba ariyo musenga akaba ariyo ibabera urugero mwese bityo mugasigara muri abavandimwe mu gisibo rero twibuka ko ubukristo atari imyiyerekano y'inyuma gusa nibyo hari aho bugomba kugaragarira inyuma ariko tukibuka ko ubukristo muri icyo gisibo ari ugucengerwa n'uwo twizihiza muri ukarisitiya ntagatifu n'uwo tuzinduye ngo tuze muri ingoro ntagatifu kugira ngo dukurikire kandi tuzirikane iryo jambo rye duhimbaze iyo ukarisitiya ntagatifu itwibutsa uguca bugufi twe kandi niwe utigiramo na busa ubufarizayi ni umurango wa monamba tumuzirikane tumurebe twihugikane kandi aciye bugufi koko niwe wenyine dukurikiye muri kiliziya ntidukurikiye abayirimo ahubwo turamye umwe rukumbi nyagasani imana yacu nyagasani Yesu nabane namwe.